Nagushyize ku mwanya wa mbere nk'uko rwose wabishakaga, ndakwiha wese, ariko rwose ubitesha agaciro. None dore ubu ndahangaha ngize imyaka 28. Ibaze ko inshuti zanjye zitabimenye yuko naretse kuririmba kubera yuko nari nkibabaye. Ibintu byose nabishyize ku ruhande kubera wowe. Ese ni gute koko twajyaga kureba filime nijoro ku wa kabiri, bya bihe byiza byose byaduhuzaga tukabishyira ku ruhande? Ni gute se ibi bintu byambereye umutwaro nkabyikorera igihe kirekire gutya? Erega buriya nubwo nagukundaga, urabizi, nagombaga kugusiga rwose. Ndakeka naragombaga kuguhoma nkagutakaza kugira ngo mbanze nitekerezeho. Erega buriya nubwo igihe rwose cyomora ibikomere, ariko ibikomere wantewe biracyari bibisi. Ndakeka naragombaga kuguhomba kugira ngo nongere nicare nitekerezeho. Byari bigoye rwose kugumana nawe mu gihe indoto zanjye zakomezaga kwanga kandi mbireba. Ariko ikintu cyo nzi neza ni uko ari wowe gusa, ni wowe muntu iteka wifuza guhorana nanjye igihe byabaga byazambye, kandi ukansezeranya yuko igihe cyose uzaba uri kumwe nanjye. Kandi rwose nakugize rwose wibanze kuri njye. Nubwo rwose buriya nagukundaga, urabizi, nagombaga kugusiga pe. Ndakeka naragombaga kuguhomba kugira ngo mbanze nicare nitekerezeho. Buriya nubwo bavuga yuko ngo igihe cyomora ibikomere, ariko wowe ibikomere wanteye biracyari bibisi rwose. Ndakeka naragombaga kuguhomba kugira ngo mbanze nicare nongere nitekerezeho.